Dacă ați convit ca ne... Mă comere... Mana yaturemye, Mana yaducunguye. Ikibazo cy'urupfu cyabonye igisubizo. Yesaya 26, umurongo wa 19 handitswe ngo, iri ntabwo ari ryo herezo, abaho bapfuye bazaba bazima. Abaho bapfuye bazaba bazima. Intumbi z'abantu banjye zizazuka. Kandi ubutaka buzajugunya abapfuye. Reka rero mbabwire ngo mukomere mwihangane, kuko iri ntabwo ari ryo herezo. Igihe kiraje abacu bapfuye basubizwa ubuzima. Mukomere rero mwihangane. Reka dusenge Imana. Mani ikomeye, wowe wahanze umuntu, kandi wowe wemeye kujya mu rupfu kugira ngo umuntu aruvemo. Reka tugushimire ko wanesheje urupfu. Izina ryawe ni rishimwe. Uyu muryango manukira kuwukomeza, kuko uri Imana. Ni wowe wenyine ubasha kwinjira mu muntu ukagera mu marangamutima ye, ukamukomeza, ukamuha ibyiringiro. Reka Uwiteka wongere bigaragaze muri uyu muryango. Reka iki gihe gikomeye ugaragare nk'Imana. Tugiye kugana ahitiriwe izina ryawe. Tujye imbere Imana isumba byose. Reka tugushimire ko wakomeje kuba muri uyu muhango wo guherekeza uyu mwana. Gahunda ziri imbere nazo tuzigukeneyemo nk'Imana. Komeze bigaragaze wa Mana. Mbisabye Imana mu izina rya Yesu. Gasaro TV.
ye kishimana nabishimye aka tugushimire ko uri imana yacu icyubahiro n'ikibi cyawe turagukeneye uwiteka muri iki gihe gikomeye turimo cyo guherekeza umwana wacu ndasaba ninginga kugira ngo abashyitsi mvajuru bamunekire guterana natwe kandi reka ngushimire uburyo warinze gahunda zabanje nkuragije n'izindi ko ziri bukurikirane kugeza uyu muhango ugeze ku musozo ikijure twigaragarize bisabye Imana mu izina rya Yesu amen sangiza amagambo yakomeza gahunda uko zateguwe arakoze cyane pastor bisa mugenzi wabo ariko bashaka gusubira ku mashuri nagira ngo banze nsabe apayel morning star baze badufashe kugira ngo babasezere vuba vuba hanyuma
ikibazo cy'urupfu cyabonye igisubizo. Yesaya 26, umurongo wa 19 handitswe ngo iri ntabwo ari ryo herezo, abaho bapfuye bazaba bazima. Abaho bapfuye bazaba bazima, intumbi z'abantu banjye zizazuka. Kandi ubutaka buzajugunya abapfuye. Reka rero mbabwire ngo mukomere, mwihangane, kuko iri ntabwo ari ryo herezo. Igihe kiraje abacu bapfuye basubizwa ubuzima. Mukomere rero, mwihangane. Reka dusenge Imana. Imana ikomeye, wewe wahanze umuntu kandi wemeye kujya mu rupfu kugira ngo umuntu aruvemo. Reka tugushimire ko wanesheje urupfu. Izina ryawe ni rishimwe. Uyu muryango manukira kuwukomeza, kuko uri Imana. Ni wowe wenyine ubasha kwinjira mu muntu ukagera mu marangamutima ye, ukamukomeza, ukamuha ibyiringiro. Reka Uwiteka wongere wigaragaze muri uyu muryango. Amen. Reka iki gihe gikomeye ugaragare nk'Imana. Tugiye kugana ahitiriwe izina ryawe. Tujye imbere Imana isumba byose. Reka tugushimire ko wakomeje kuba muri uyu muhango wo guherekeza uyu mwana. Gahunda ziri imbere nazo tuzigukeneyemo nk'Imana. Ukomeze wigaragaze wa Mana. Mbisabye Imana mu izina rya Yesu. Gasaro TV.